Akazi karabuze. Rero kambereke dutubura nibadufatana n'urugereza, twarabimenyereye, dusubireho. Nta kundi, ni ukuba mu isi ntacu no gukora neza, ariko gukorera hano ku muhanda mwari. Buriya rata icyo kintu utekereje, kuko n'ubundi twarakabuze, ntaho ari byo mwana. Ntibagufata se ntabara? Umva ariko, umva ukuntu tuza turabikora. Twaba tuza turagenda gutya tumeze, twigeze abakozi b'ingarani. None ubu duhuye nawe tumubeshe ngo bosi wawe aratubwiye ngo runaka n'iki n'iki. Cyangwa abana. Abana. Tubona mama waratubwiye guca na guca. Nkuba afite n'igitelefone cyiza sha. Noneho kuga niko sawa. Ubwo mwuga niko sawa. Twagiye, mureke mbereke akantu. Twagiye. Ubuse turagira ngo badutumye byarira, twakerewe. Ngabo babona mama waratubwiye nabo. Bite bite, ariyo tumumusizeyo mama wawe? Ukuntu mama wanjye yaratubwiye Yarababwiye ngo iki? Mutubuze ngo muduhenge ngo telefone. Muyimase iki? Ngo nyine ngo mwari mugiye kubikuzaho amafaranga, ngo tugende tuyabikuze, mwe musubire ngo akabagaho kuba yari ku muhanda. Mwebwe turabazi, muri abatekamutwe barateye. Oya. Kugira babyemere neza, hamagara nyina. Ntabwo twe twavuga yose. Oya, hamagara mama Hamagara kugira ngo mama byemere. ufite nimero ze. Mwebwe muri abatekamutwe, hari igihe mwaba muri Oya. abatekamutwe. Baza uyu mwana nimba tutaraje. Ceka ariko. Rata, hari ubwo baje? Oya, ntabwo bigeze baza na rimwe. Mva, bari kudutuburira. Mwana, ntabwo turi Buriya kubatuburira. sibyo. Umuntu usa nawe. Hamagara mwana. Nyine Hamagara, umva. yemere. Reka muhamagare ubyemere. Ih, bahamagara. Oya, none ntabwo tuzi turi kuza kuvidura ingano n'iwacu. Icyo gisura cyawe gikacaraye ntabwo. Alo. Ni mama w'abana babiri. Turahuye ariko ibyo turi kubabwira bari kubyanga. Bambaye udupira tw'umukara. Umwe yambaye ipantaro ya gisirikare. Ntabwo n'undi wambaye umupira, ipantaro irimo n'utuntu tw'umweru. Inkweto y'umutuku isa n'iyanjye. Sawa. Mva zatavuze yiga. Ngo muzane vuba, ngo mwihute, ngo hari akazi kandi kazagiye kuba. Gukora none se hajya ngo mugiye gukora iki? Tugiye kubikuzaho amafaranga kandi duhite tugaruka. Iwanyu si kuca igipangu cy'umutuku? None se. Murayizana mu rugo? Tugiye no kubikoza kuko amafaranga tugiye kubishyuza nayo yarabwe kwishura kuba twakubiye ingano. Wewe ibyo ufite ni Twebwe ibihe? twaje mwagiye ku ishuri. Ntabyo. Namwihute, batakubita aravuze ngo mwihute. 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 Sawa. Mwihute. Oya, ntukajunyanga rimwe. Ariko mureka guhubuka nk'umusuzi. Umuntu abona bavuga ugu nigwo mwuga. Sibyo, iki si cyo kiri guhubuka. Tuje mu gace kanyu twagiye. Dore bya byana byananitse twinyurira, twagiye. Twagiye. Twese ubwo bari abana, igihe batumye babagiye. Mumbwiye muvuye kano kanya, igihe nabatumye mwe muri. Si wowe wadutumye ari aho ugahamagara bari abahungu bane dusanze hari aho ngo tubahe ya telefone. Ndetse nabahamagaye. Ntabwo ari we baraguhamagaye. Fone kandi ari mwe muyifite. Ariko si Ntabwo ari ntabwo ari wowe bahamagaye, warangiza ukababwira ngo ntitubibahe, ntabwo ari kubabwira. Ndetse fone sinari nayibahaye. Nyirareka kutubeshe, ntabwo ari wowe ubivuze. Ndetse niyo fone yasigaranye. None si byo turabizi. Baraguhamagara uhita uyivuga ngo bagitaye. Ngo iki? Baratubwira ngo tuyibahe, ngo bagiye kubikuzaho amafaranga, ngo baje kutuvugirira ingarani. Yesu wanjye! Ngo barayigarura telefone. Tugende mujye kwa nyireka. Tujye, ni wowe unabibu, ni wowe unabyivugiye. Waduha subscribe. Tubikora, tubikuza, turamamara. Niko mabu. Kazi biri kugenda. Mabu biri kugenda pe. Nta kibazo. Ntacyo nta n'umwuka. Ufite ikihe kibazo? Wasakuriza urugo rwose waririmbira uri mu biki? Ntabwo njya iwacu. Umwana yo kuririmba. Cyane mabu, ni kera naririmbaga. Reka nkwereke n'akandi. Ngo warahabaye mana we, warahabaye cya gihe. Azamu iki gihe ra. Unyweye iki sha? Igikoma nanyweye cya gihe. Ntabwo. Uri uswa ndi mabu. Ntabwo nabihakana mabu, uri mabu. Ujya urampembaga ku kwezi, ku cyumweru, ukangurira n'imyenda. Tubwenge. Wararezwe cyangwa warorowe? Ntabwo nawe utangiye kuvuga nabi. Ahubwo mabu reka nkubwire akantu. Mbwira nta kibazo. Ariko mabu, cya bosi ubwo cyaguteretse ute koko? Cya bosi. Nubwo utambwiye mbwira pe. Ndafungura sha. Gusa mabu, ariko wazaza. Cyakuzanye. Babuja, mwabuja kwagiye mu kazi. Weza. Babuja mu kazi. Ko umuntu yinjire sha. Nani kuvuga ngo yinjire? Ubundi amagambo ugira. Nose nabo naba se. Ako mabuja nawe. Mbese. Meze neza. Muragerwa n'iki murashaka? Twari tuje kurega. Kurega ibijyanye n'iki? Ngiye nohereje bano bana bato nibwo boye abana banjye batinze ndagiye dure mu nzira barambwira ngo hari umuntu batuburiye ngo yampamagaye kandi ko ari wowe yayihaye. Ese ubu umuntu batuburiye bahuriye hehe byagenze gute? Ko sha byagenze gute sha? Uwo muntu duhuriye hariya hirya arangije baraza hari abasore bagera muri bane batari batanu ukumva turangije baraza bahaguruka aho bari bicaye baraza barangije baratubwira ngo tubahe iyo telefone tubanza twanga baratubwira ngo bagiye guhamagara mu rugo. Ego sha. Ufite imyaka ingahe? 10. 10. Abo bantu se bakwatse telefone urabazi? Nababonye nabamenye. Wabonye. Ubwo tugiye wabanyereka. Ese wowe uzi ikibazo kiri hehe? Nyegera ejo kurega wenda mugire kuri ubu watugenze. Ese kureba ko unsanze mu rugo utansanze kuri biro urabona biragenda gute? Nese yewe nge nawe two buriya ndi gusange hano. Garuke umpamagare nyuma y'amasaha 2. Weza! Karame mabuja. Fungura abantu bagende. Sohoka. Reba ukuntu hameze isuku. Iki gipangu tukirenzeho mpite mbishashe. 84 84. Ngo tujye guta tuvuga ngo nitwe bimuriye hano. Injira wowe injira. Injira. Injira ntacyo baragutwara warunga. Fungura. Ririmba akaririmbo barajyana abantu bahagaze. Injira. Injira. Noneho inzoga ntageramo arakakugira ngo byabaye byinshi cyangwa byabaye bikeya. Ibi niba bari bikeya bakuzanira niba byinshi. Ariko icyo kintu Hariho byinshi tunarajya. Uretse gakeya. Uvuga cyane. Ukarimo. Kurabizi ibigo nk'ibi nuza nk'ibi ntabwo ko abantu babirinda. Nuvuga cyane agahita adoka ntaramenya ko Hano handitse ngo ibibazo by'ingenzi. 84 isuku. 80. Dore muno harimo n'inyenyeri usha. Reba, Cyangwa ni mu ijoro mwe. Ngo sasa o oraride. dey wise. Mumu man. There is God, oh. Will you keep quiet? Pregnant? Oh, sorry. Don't cry, don't cry. Things say dey wise. Mumu man. There is God, oh. Will you keep quiet? Pregnant? Oh, sorry. Don't cry, don't cry. Bose na mabuja baricaye. Haguruka vuba. Nakubonye hano. Ehe. Sha. Menyera nabi. Ndatinya kukubaza. Nkubita gake. Babicire hasi hano. Wamubwira akagabanya iby'inkoni. Hasi rwose. Nakubwira ukuntu byintu byajyanye. Kubika. Ni kwani? Ntabwo mpazi. Have hasi. Sorry. Don't cry. Kaze nkubwire, kaze uhamagare n'abandi twari turi kumwe twazanye. Kaze bahamagare. Amagambo bene wanyu vuba. Ariko reka kunkubita. Reka kunkubita. Marite muhamagare. Chiche mabuja. Chiche mabuja. Chiche. Nta bwenge mugira. Chiche. Kwiyuka. Mabuja chiche. Mabuja chiche. Mabuja chiche. Chiche mabuja. Hano. Mugira. Ihuta ibintu byananiye mu nzu naga. Nagaheshi. Mwihute. Ezwe n'umwe. Ibintu ni uburyohe. Tata, none tata dukire. Sawa. Uretse kunkubita wenda Bakohereza ngaho. Sorry. Don't cry, don't cry. Ntabwo nzongera. Tinyuka. Oh. Undi wakwita ndashaka. Eh? Ukahe ntibiguhe. Ukahe. Ukahe. Ukahe haguruka vuba. Have hasi. Have hasi wewe si. Muto reka tubijane. Kuranu. Kuranu. Kuranu reka tubijane. Bari. We. Bari gukuru. Bari. Bari. Iwata nta muntu uri. Ngwino. Nta muntu uri. Mwiruke. Nta muntu uri. Ni byinshi byananiye. Bari. Mwihute. Okay. Kaje. Kaje wihuta wangana nta muntu uri. Mwiruke. Nta muntu uri. Hariya jyana hino. Dore naba. Naba. N'abatwaza. We hasi vuba. Ntatugongera. Naba bambwiye ngo ninjire ngo muno tuze kwiba. Nabahe. Naba. Undi wabohereza. Reka njye reka tuvuge ko umuntu atohesha. Ngo hasi. Mwese mugarame hasi. Reka tugane. Sigara. Reka tugane. Muca. Cyitwa hasi. Ko tutazongera. Murahazi mwe. Wowe murahazi wowe. Urahazi wewe si. Urahazi wowe. Wowe kukinira uramuzi wowe. Iki ngiki nacyo gisabiva. Babo. Kora uko baba basaba. Uranzi wowe. Uranzi. Uranzi. Wowe. Sorry. Natubabarira ko. Uje gukora icyo? Mugire mwe gutinyuka mukaza kunyiba. Kugira ngo batubabarira nawe batongera. We, rwose mumenye. Ntabwo tuzongera kwiga. Aho bitewe. Ukuremo. Urabona nyambaye? Bande. Bande bande. Oya. Reba, none nicaye hariya hirya, ndi kuri wifi, ndi kwirebera ibintu kuri TikTok. Noneho mbona bano muri bano baba baraje, bansamuza phone, baraniga, barangije banjugunya muri rigori hafi mu nda. Buriya oya, ntabwo wamukoze. Uyu niwe. Wowe.